nange nisanze byabaye ntabanganye imana devota n'uwihanganye Janine n'abakobwa batuye mu kagari ka Shyogo mu murenge wa Nyamirama wa karere ka Kayonza babyariye iwabo bakiri bato ntibabasha gusubira mu mashuri bagira inama bagenzi babo b'abakobwa kwirinda ibishuko bya 2018 nigaga mu gatanu ndangije mu gatanu ntabwo nigeze nsubira mu ishuri so byarabyanishije umurongo kuko nanjye ntabwo nari nzi byari byo nanjye nisanze byabaye nyine ikintu nabwira bagenzi banjye ni ukwihesha agaciro ntidushukishwe n'utuntu twato na hato tukamenya ko umuntu wese w'igitsina gabo nta kintu twagomba kuganira atari musaza wacu nabyaye mfite imyaka 17 ubu mfite imyaka 20 yenda so nta kintu nkora ntabwo nongeye gusubira mu ishuri kubera nyine ubushobozi bukeye abandi bakobwa bagishaka twabagira inama yo kwifata neza kuko abasore bari hanze aha bameze nabi cyane iyo ibyaye utagaciro nta kintu na kimwe uba wabasha kwigezaho umuryango mpuzamahanga uharanira iterambere uburezi uburinganire no kurengera umwana Right to Play wakoreye ubukangurambaga mu murenge wa Nyamirama binyuze mu rugendo rukangurira imiryango kwita ku bana b'abakobwa babyariye iwabo bagasubizwa mu mashuri uhagarariye uwo muryango Ingabire Jide ahamagarira umuryango nyarwanda kudatererana umwana w'umukobwa watwaye inda imburagihe umuryango nyarwanda muri rusange umwana watwise n'ibyago byamugwiririye turajya inama y'uko bamufata nk'uwagize ikibazo bityo bakamufasha kugaruka ku ishuri bisanzwe nk'uko bafasha umwana ikindi tubagiraho inama ubushobozi koko bubari ntabwo ariko nanone umwana akwiye kumva ko igihugu kimukeneye kandi ko amahirwe yose akiri imbere ye turetse ibibazo yahuye nabyo inama y'igihugu y'abagore nayo ivuga ko itazahwema gukora ubuvugizi ku kibazo cy'abakobwa batewe inda bagata amashuri turakora ubukangurambaga cyane bwimbitse kuko usanga kenshi icyo kibazo giterwa n'amakimbirane ari mu miryango nk'ababyeyi ntabwo duhema gukora ubukangurambaga twegera abana tukagira no kwegera ababyeyi tukigisha abana ukuntu bagomba gusubira ku ishuri tukegera ababyeyi tukababwira ukuntu bagomba gusigara na wa mwana kuko ntabwo wa mwana niba yarahuye n'icyo kibazo ntabwo bivuze ko ubuzima bwe burangiye mu gufasha abana b'abakobwa babyariye iwabo umuryango Right to Play mu kwezi gutaha ku Gushyingo urateganya gucanira imiryango 930 yo mu mirenge ya Nyamirama Mukarange na Mwiri hifashishijwe imirasire y'izuba John Bicampaka Televiziyo Rwanda I Kayonza.